Ehe, ko muri hano muri gukora iki? Turi kureba ibikorwa bya Chaplin Science. Bariya barabizi. Babihereza bate? None ubwo Barasaba gukora share, like, comment, subscribe. Sub what? Subscribe. Ahaha, ngaho barabizi. Ko mbona wiparitse aho ngaho we, ni gute wicara aho ngaho ndi kwiyosanya ibyuma? Ntabwo ari kumbwira neza utamennye hamwe. Ahubwo ntaranagukubita se? Nase ntabwo ari kumbwira neza. Uraho uriparitse, ndi koza ibyombo njyenyine, narushye, ngo uriparitse aho ngaho. Iyo umbwira neza wari Njyewe ahubwo iyo ntakubwiye, ahubwo ntaguhonze, ntabwo byari Uramfata. Ntabwo byari ntabwo. Tubujije kurwara. Mwave, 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 muri mu biki? Tracy, mwave, mwave, bite byanyu? Ni uyu nguyu uza ansanga. Ni gute niyozanye ibyombo se? None nababwiye kwicara aho ngaho, nawe wicara aho ngaho. Rega mutarajyamo mukarwana, buretse nababwiye ngo iki? Tracy, David, nababwiye ngo iki koko? Akaza nsanga aha ngaha niyicariye, abamennye amazi, abana. Si iminsi tumaranye, ntabwo ndi umu simbabwira ukuntu mugomba kwitwararika koko? Hmm? Ni gute niyozanye ibyombo? Nyine. Utabyegeje se ntabwo ngiye nabyeza cyangwa ngiye sinakoropa. None se wigeze unakoropa? Byose sinabyikoranye. Zitwa. Nawe zitwa. Mwa bana mwe, sibyo? Ni akahe kazi kagoranye muri Hano uru rugo? sinakoropye. Sinigiye koza ibyombo, sinakanywa uko wambwiye. Wamaze, ngiye sinavomye rwamfashije. Ambo. Kuvoma se ni uwuhe murimo? Nanjye se sinabikora? Ngaho Ngiye mutuze. sinatetse. Gutukana ni icyaha, sawa? Ngaho rero munyumve mbabwire, sibyo? Hano mu rugo harimo imirimo ingana iki? Ni uguteka. Iyo mu gitondo mubyutse, hano haba hasabwa imirimo ingana iki? Ni ugukubura, sibyo? Mhm. Kandi nakubuye. Yego. Ni ugukoropa, koza ibyombo, guteka no gufura no kugenda kuvoma. Si iyo ngiyo? Si imirimo itarenze itanu mu rugo? Itanu: gukubura, Umwe. koza ibyombo, Ibiri. gukoropa, Itatu. kuvoma, Ine. no kugira no gufura no guteka. Itandatu. No gufura imyenda ya uniforme. Aha, Irindwi. Irindwi. None se imirimo irindwi, uramutse ufashe imirimo itatu, n'uyu agafata imirimo itatu, none si itandatu? Undi umwe ntago abandi bayikora? Banditse baba bahari. Mama maze iminsi adahari se, yagiye gusura musaza we akarara. Okay, noneho reka rero mbabwire, kuko turi kumwe hano mu rugo, sibyo? Mujye mumbwira ati iki kiragoye, nzajya mbafasha, sibyo? Sibyo? Ntimuzongere kurwana, nta mwana wo kurwana rwose, sibyo? Mwihangane, kandi nzajya nkora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo mbabe iruhande, sibyo? Ndaza kubagurira n'amabiswi, sibyo? Yego, nawe ndakugurira biswi, yego. Hari hasigaye iki cyo gukora? Ntacyo, byose nari nabi. Byari birangiye. Ngaho musabane imbabazi, muvuge muti ntabwo tuzongera, nongeye ntabwo nzongera. Babara, ntabwo tuzongera. Mbara, ntabwo nzongera. Sawa, sibyo? Ngaho nimugende mu nzu, mube mugira gute, mube mugize icyo gukora. Ariko kwanza dafi, wowe genda ubanze urebe ko ibyo byombo wari wabihanaguye. Ntabwo nari nabihanagura nubwo nari nkirangiza kubyoza. Okay, ngaho genda wowe mu nzu ubihanagure. Yarasigaye amasafuriya yo guhanagura. Genda Amasafuriya. uyahanagure, genda uyahanagure, genda uyahanagure, nta kibazo, sibyo? Hanyuma wowe genda hari inyuma unzanire za nkweto zo kwambara nari nazisize hari inyuma, sibyo? Ntabwo ziri hari inyuma, ziri hano. Nazivanyeyo. Wazivanyeyo? Nazivanyeyo. Zizane, nta kibazo. Okay, mumpe n'agatebe mbe nicaye hano kwanza, nijya n'umuyaga, nta kibazo. Okay, nta kibazo. Hano hari akandi. Ake, nta kibazo. Mujye rwose ntimukarwane, mujye mu bana beza, sibyo? Ibintu nk'ibyo rwose ntabwo ari byiza, sibyo? Hanyuma amabombo n'amabiswi. Basi murebe ukuntu keya iba ari nziza rwose. Yabaye nkaho ngo mutanjugunya mwabana mwe. None se byabana neza? Ntabwo. Aha. Voilà. Okay. Sawa sawa, none ngaha nimujyane mu nzu, hanyuma mujye no kuguha umufate harya ubwo ni hari ibyo guteka, murebe ibyo guteka hariya, mugire umuntu ashaka ukuntu Ariko mubyara. byari binahari. Ariko ubwo urumva birasabwa ko mubigira ukuntu mubigenza, mubanze mubirebe neza, mubirebeho. Sawa sawa, okay, sawa rero, ngaha mubyiteho, nanjye reka mbe mfata akayaga hano, sibyo? Ibindi turi kumwe, nta kibazo. Chéri, umeze bite? Ko mbona waje kota akazuba se? Ndumva mfite isereri, ndashaka kwicarira ku kazuba. Ubu inda iragukuruye. Waba undi inda afite amezi angahe? Ntabwo ari ngombwa kubimenya, ugomba kumenya n'umugabo wanjye. Ariko ni njye urimo kuyirera. None se umugabo wawe arahari? Urayirera se? Uyirera hari ubwo wayimuha? None se waretse tugasubira mu nzu? Usubira hehe? Ariko se wagiye ureka? Kuki bisubirana n'ibindi? Ko iyo wifata ukirirwa ijoro ryose, ubu umugabo wanjye nazi ubundi uzaba. Nta mugabo wawe ko ameze nk'uwagutaye, ubu ibyiringiro ufite Yaranahise ni ibi. yigeze akubwira Si ko si umuhamagara ngo telefone icemo habe n'umunsi n'iyo n'umwe. Ihora Icya iri mbere ni uko kumpoza. azagaruka, Iki ni icyumweru cya icyizere gatatu. ndagifite ko azaza. Uzaguma ku cyizere ntacyo, ariko eba Reka umva mbwire abo Iki? kuba turi hanze humura Hari icyo igipangu tubamo bintwaye se? Hari twenyine. icyo bintwaye? Igipangu tubamo twenyine, dore n'abandi bapangaye nabo bahari. Ese ubundi kuki ubundi utajya wihesha agaciro, uvuga ati Agaciro ko ariko. uyu ni mushiki wawe? None se si amaraso amwe? Amaraso Urajya amwe se? kuvanga amaraso n'abantu bo hanze, twe turi Ni amaraso gute amwe. uryamana ubundi na mushiki wawe? None se ntabwo ujya wumva wa mugani ngo ugikunze aracyibyarira? Ubu se ari abagabo Nyine baryamana n'abana babo. uzamwibyarire, uzamwibyarire. None se kurongora mushiki wanjye ni icyaha? None se kumva ari mushiki wawe, ubwo ari umwana wawe cyangwa ari undi mugore? Umva mbwire, Abo bakobwa n'abagore birirwa inama nyine muri umva karitsiye, mbwire, wabuze umukobwa ujya bariya bose narabazengurutse, urabizi maze kuryamana n'abagore benshi, ariko bose mba numva imipuri yabo itaryoshye, ariko umupuri wa mushiki wanjye Reka, reka. Niyo mpamvu umva Ubu mbwire ngubu umugabo ariko wanjye aho aramutse aza umugabo agasanga wawe aje umwikorera umugabo gutya, ubundi yibeshya wamubwira akanatunguka gutyo. Kubera inshuro tumaze kubikora, nsigaye numva nta n'undi muntu nkunda atari we. Wambabarisha, Mbabarira, njye ntabwo ndi umva mbwire ariko. Uzajya Basi gushaka umva mbwire. umugore wawe, ariko njye Basi ndeke. umva mbwire. Basi Ahubwo reka njye ndaza reka basi kubibwira mbe nguhaye amafaranga 10,000 musaza wanjye ujye mukuru. guhaha basi utuntu twiza. Ntukaneze umuryango, uzabishyira Kandi hanze ndi bizagusa bubibabwire. Ugiye kwisenyera Kandi rero. ndi bubibabwire. Ugiye kwisenyera. Njye navuze Ntabwo ndi burare njye navuze ko natabibabwiye. njye navuze ko mfite amadayimoni anera irari. Niba mfite amadayimoni anera irari Rero akaba ujya gushaka yakunyoboye. abandi bakobwa ntabwo babuze. Njye niyo nanakurongora mba mbona ari undi mukobwa turimo kurongorana, ntabwo mba mbona ko ari wowe ari mushiki wawe. Nyine abo ni abazimu, ahubwo uzajya gusenga. Ariko mva mbwire basi. Aho wagiye wiyoroshya. Reba, Niyoroshya se, ibyo bintu byo niyoroshya. gushyiramo imbaraga, ufite gushyiramo imbaraga ako kana indi ikavamo. Ikavamo ugafungwa. None se ko ari wowe waba uyikuyemo, hari ubwo ari njye waba uyikuyemo? Wagiye wiyoroshya. Niyoroshya se. Umuntu muryamanye inshuro zingahe, kubera icyo utamuha agaciro? Umuha Ukaba urimo agaciro si uri umugabo wanjye? None se inshuro turyamanye, umugabo wawe mumaranye amezi nk'atatu, njye mu byumweru 3 tumaranye turyamanyemo hafi inshuro 120, urumva narusha umugabo wawe? Umurusha iki se? Ahubwo Umurusha akana kawe kazaza dusa gasa iki? Musa se musaba uko wabaye? Gasa nka anko. Reka, reka. Ntabwo wabyishima. Reka, ntabyo nishimiye. Aho Ubwo ubona aje asa umwanzi nawe wawe. nahita nanamwica, kuko umwana havutse umwana ntabwo nabyishimiye. Ubwo rero inda ni iyanjye. Oya, ariko wagiye urekesha. Reka, reka. Haguruka basi ngwino ngwerekeze tujye ku muhanda tujye Tujye guhaha. se gukora iki? Tujye ku muhanda tujye guhaha. Wagiye ureka bara basi tujye ku muhanda tujye guhaha. Gukora iki se nyine? Hmm? Gukora Tujye iki? guhaha. None se ntabwo turya? Dore nari Turajya negetseho, genda ujye dore nari guhaha, negetseho. uransanga. Oya sha, nasanga ugiye. Reka, reka, ngenda se ngenda njya? Rega sigaye ngukunda cyane. Reka. Basi ihangane ku bwa rimwe basi. Ntabwo Basi mbishaka, ahubwo nurantera n'iseseme. Ndimo gutera iseseme? Basi reka njye kugucira akembe basi, sibyo? Reka njye kugucira Kaza. njye kugucira akembe. Yego. Iseseme irahita ishira, cyangwa nguhe igitaka, dore abagore mutwite Ninde se mukora byinshi. yakubwiye ko njye njya igitaka? Reka nze ngushakire akembe, sibyo? Reka ndakwemera. Si Imana, kuko Imana yatumye nza muri runo rugo, ko agiye gufata umwanzuro mve hano, n'umugabo wanjye naza bitazaba induru. Mwana we, ariko ibintu ntabwo nabyihanganira, ndaza kubibwira musaza wanjye mukuru. Ntabwo ibintu byo rwose byashoboka, ahubwo ndaza. Tracy? Amakuru? Se mami wawe ntaraza? Mama yagiye kwa musaza. Ntabwo murongera kurwana ariko? Wowe na David. Mukarwane ntabwo ari byiza, sibyo? Erega ndabakunda nubwo buriya sibyo? Ndabakunda nubwo simba nshaka ko murwana, mba numva mwaguma muri abana beza, nkabagurira amabiswi, ama ice cream, Ntayo dushaka, njye ndashaka papa. Shaka daddy? Njye ntabwo. Ngwino. Sijya bona ntavamo daddy mwiza se. Biraterwa n'uko uzajya witwara. Ndababwira ukuntu nzajya nitwara no kugira ngo mbe daddy mwiza. Sawa. Papa yaravaga ku kazi nkamanuraga ikintu kandi cyiza cyo kurya, akananira ikintu, akantiza telefone, yantiza telefone nkata akaba afite n'amega. Akira, njyewe mba nyafiteho rwose, sibyo? Wowe na Ntuza na Davina rwose ntimukagire ikibazo. Davina, Davi, ngwino hano. Njye ntabwo mba nshaka ko murwana kandi mwese muri abavandimwe, sibyo? Ngahicara hano Davi. Uyu mwana sinaba ndi kumwe nawe. Oya. N'uyu mwana nimba shema n'ukuntu we uzi ukuntu ameze. Iyo mama yagiye anyenza kankubita. Ngwino rero, ubu rero ni njyewe ngiye kujya mba umwunzi wanyu. Ngwino nkubwire. Tracy, wumva rero mbasaba ikintu kimwe. Njyewe nzajya mbakorera buri kimwe cyose gishoboka, sibyo? Murabizi ko mukunda kugira gutya bikaba ikibazo iyo ba mama wanyu bahari, sibyo? Ariko ndashaka kubasezeranya iki kintu, sibyo? Njyewe nzajya mbahereza buri kimwe cyose gishoboka, sibyo? Mbazanira amaji, mbazanira amakeke, sibyo? Ariko namwe mwige gukundana, sibyo? Mbese ubu mwese nimufite amaraso amwe? Twebwe. Amaraso amwe. Papa. Dore umugore, dore umugabo mama yazanye. Papa. Ko Amakuru ataza. y'iminsi se? Ni meza. Amakuru yawe? Amakuru. Meze neza. Turakomeye. Ese uyu muntu ni uwahera? Ni umuntu wa mama w'uyu nguyu. Reka reka. Uru rugo se ko mbona tugendereye, uraturuka he, urava he, uruwa he? Amaze iminsi. Nabagendere. Watuwangendereye aha ni iwanjye. Aha ni N'aha rero iwanjye. nanjye ni iwanjye. Kuva ryari se? Kuva ryari? Aha habaye Uze, iwawe. aho haciyeho icyumweru cyose. Icyumweru cyose nsigaye ngenda urugo rwanjye rukazamo undi Ahubwo mugabo. ni gute wowe wahukana? Nta mugabo wahukana. Nta mugabo wahukana. Kandi warabikoze. Njye nari nagiye muri misiyo y'akazi. Misiyo y'akazi se idataha? Ibi ni ibiki none? Misiyo y'akazi idataha ni misiyo nyabaki? Uva mwicare hano maze nganire n'uyu mugabo. Niko. Abanza mbwire uburyo. Ese misiyo y'akazi igenda, umugore agahamagara umugabo ngo naze, ngo byagenze gutya, byaracitse, iyo misiyo ni nyabaki? Imana yanjye we! Umugore nimba mpamagaye akambwira ati byaracitse, byaracitse, byarakomeye. Ibiki se byacitse? Eh? Ibiki byacitse? Ubundi wowe uri umuntu w'umugabo wo kuzana abagore babiri mu rugo rumwe? None se niba mbashije kubatunga hari icyo bitwaye? Cyabo baragutunze. Reka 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 reka. Eh? Banunzemo nkande se? Ukifata Banunzemo gute? hamwe ngo nkora ijoro, amanywa ukirirwa ku mugore umwe, ahandi ngo nakoze. No byumvikane yuko Papa, amakuru yanjye uyu ni umwana. uyazi, nkagenda wowe ugahita winjira. Ntuya narayamenye ahubwo. Uhita ufatirana mu cyuma. None se ubu uyu mudugudu wose ibintu byabayemo ntubizi? Ibyabayemo se, ibyabayemo ntabwo bikureba. Umva rero nkubwire wa mugabo we, turi abantu b'abagabo. Yewe. Sibyo? Icyo mvuze ati. Mvira iwanjye. Uvira iwawe? Eh, Nzajya uhamagara abagore bawe baze bankure iwawe. Abagore banjye? Eh. Mama wari? Mama ari? Mama yagiye kwa musaza wanjye, araza kumaraho iminsi. Niyo mpamvu uyu nguyu se, uyu nguyu ni iki cyane? Uyu nguyu, uyu. Wowe ubundi uri Ubu kumara aba iki hano? bana urabona utasanze batuje baneze. Wowe uri kumara iki hano? Ndi kumara iki hano? Wowe ubwo wowe uje gukora iki hano? M.F. Uje Inzu kumara iki hano? iyi nzu uziko hari iwanjye, n'izi nzu ari izanjye. Bizwi nande se? Bizwi nanjye. Eh, Nzakwereka ibyangombwa by'ibyanjye. Ibyangombwa se uvuga ufite, abandi bo ntabyo bagira? Ewe, mwana uzi ko sherana. Ariko Ngezweho ngezweho gato Ahubwo gutirimuka gato. Yes. Undi mugabo akaza akanyinjira mu rugo Ubundi rwanjye. umva Never. nkubwire, Ntabwo bibaho. kirazira kikaziririzwa gukora ikosa mu kibuga muri Ubwo surface bishatse kuvuga yuko penalty. aho ngenda hose ubu ngenzura, n'iby'iwanjye Ntabwo byose ubu ngenzura. Njye Akaba ntabwo- wabonye nirimutse gato, urumva uhita uvuga ati ruriya rugo reka ndufatirane. Tracy, Tracy, David, Tracy, reka na mujye mu nzu. Wimukoraho. Ibi ni byo papa wanyu ajya yirirwa atuma Wimukoraho. mu mutwe mucangamukira, sibyo? Wimukoraho. Ibi ntabwo abana Wowe bagakwiye uranyinjirira kubyumva. iwanjye. Ibi ntabwo abana Ntabwo bagakwiye ndapfa. kubyumva. Ntabwo ndapfa ku buryo Urumva? wowe uza unyinjirire mu rugo rwanjye. Naraje niha urufunguzo, ndafungura, ndinjira. None se niki kikugenza hano? Eh? Ahubwo wambwira ati we niki kikugaruye hano? Icyo ni ikibazo. Hano ni iwanjye, ndatashye. Uratashye? Eh, ntashye Ubu ntabwo iwanjye. hano hakiri iwawe. Kubera? Eh? Ugenda uza n'ubuyobozi, uzane n'abagore bawe, sibyo? Numara kubazana undi bigaragaze ko hano ari iwawe. Ntabwo ushobora kumvira iwanjye. Urumva, aha ntabwo hakiri iwawe. Ntabwo ushobora kumvira iwanjye. Hamagara, ari he mama wanyu? Ari he? Nuko iyi leta yacu ari uw'imbyeyi, ubundi mba nkumenaguye. Hanyuma se ubu hano aya maboko uzi harimo ibiki? Aya maguru uzi harimo ibiki? Hano uyu mutwe uzi Nuko ufite iyi leta ari imbyeyi. uzi harimo ibiki? Wowe nuguhita nyiruma bunguri. Umva nkubwire. Urumva? Ushobora kuntuma we nkakugira gutya, nkakubika muri uyu mufuka, nkajya nkugendanamo hano. Man. Reba aba bana ibintu bubigiye. Man, nyuka, man, nyuka, umva, nibaza bagomba kumbona. Uyu Urumva? munsi ahubwo ni n'imigisha Uyu ni kubusha. umwana mwiza papa kukurusha. Uyu ni umwana mwiza Ni kundusha? umwana mwiza kukurusha. None wabashizemo ibiki? Nawe byibaze. Nize password. None waranyinjiriye, winjiriye abagore banjye no mu bana banjye, none urabinjiramo. We ni gahunda. Uyu mugabo ni nyabaki? Ndabafite. Davina, mugende mujye guteka Amaraso yanjye. Mujye guteka biriya biryo vuba, genda shonje. Bigomba gukemuka, urumva? What do you want? Do you want to fight? Man, nagukubita Uranze nakwereka. ariko? Man. Uranze? Nakwereka. Uranze? Man. Uranze igihe nkubwira? Nakubwiye Uranze? iyi leta ni imbyeyi. Cyangwa uri Man. kureba unsumbaho gato ukagira ngo wambashe? Man, umva we umva wewe we sha. Ahubwo se wari wabona umuntu ugiye uzi ko n'uburenganzira bwo kwinjira aho wabubura? Nta muntu ukirwana n'inka ntizikirwana, wowe urashaka kurwana. Man, cyokora reka nkubwire. Ahubwo nararatunguwe. Cyokoza man, reka nkubwire, uri umugome. Njye ntabwo ndi umugome. Ushize mu bana urwango. Ariko se reka icara hano None tuganire. umwana arinze ambwira. Icara tuganire. Itonde, umwana Icara arinze tuganire nk'abantu njye b'abagabo. nicara nganira nawe man, nanjye ushaka kungira nka bano Nyine bana. tuganire. Ntabwo nganira nawe. Ufite abagore bangahe? Ufite abagore babiri. Bari baziranye ko mubana? Ntabwo bari baziranye. None se ubwo urumva nk'umuntu w'umugabo icyo kintu cy'ubwacyo cya mbere urumva Ese atari ibyo amakosa? birakureba man? Eh? Ibyo birakureba? Bitandeba se ni gute ufata abagore? Ubu uzi ko hari harimo umugore wanjye wanyatse? Ubuhe se? Ubundi umuntu agenewe umugore umwe, wowe ugenerwa abagore babiri. Oya, njyewe kuri njyewe principe Bururu zanjye byatumye- ngenderaho, numva gutunga abagore babiri njyewe kuri njye ntacyo Uzi bimbwiye. ko uriya mugore namukunze tukiri abana? Eh, ok, reka mbyemere wenda ko waramukunze. None se umugore ni uwundi, none n'abana banjye kuki wabashizemo? None umva urwango ukuntu Njye banjye. ntabwo nabanze. Shu. Kara. Kembe nakazanye. Reka ndagukunda shahu. Urakoze. Ndagukunda chérie. Ubuze uriya mugabo wagutaye arimo kuba abishoboye. Utabishobora ariko. Hari utabishobora Ese yashoboye ko uba uri iki? kurwanya umugabo wanjye, ko njye natabana nawe, ko ubizi ko bitakunda, ubundi uba uri guhangana? Bazambabare basi, reka tushashake igihugu cy'abaturanyi tujyamo, basi tujye kwibanira hanze. Reka reka. Ese Njye ntabwo nabana wumvishe na musaza nabizi wanjye. neza. Ubizi se? Ubizi ikirusho cy'umugabo wanjye? Oya, numvishe ko akantu k'umugabo wawe ari kagufi, kandi urabona ngenda kirekire. Warakumvise se wakabonye? Sinamubonye se uburyo areshya? Wabonye akagabo kawe atari kagufi, kareshya nka mukuru wanjye umwe w'umupasiteri. Reka reka. Njyewe wumvishe uburyo mbinoza, chérie. Bibi cyane. Ndashaka ngo mwohereze amafaranga, basi ujye ku muhanda, ujye kuzana inoze, sibyo? Ujye kuzana akantu tunywa, harya ukunda kunywa iki? Dore mu mama batwite mu agapirimusi, sibyo? Reka, ngenda nywa fanta. Uranywa fanta? Reka mwohereze amafaranga, usimbuke ugende, sibyo? 07 cyane, nimero se si yayindi imwe y'u Rwanda 73? Yego. Okay. Uzane nka pirimusi nk'eshanu na fanta nk'ebyiri. Dore rego urugo ni twe twenyine turubamo, twikorere ibirori. Sibyo? Ariko njye ntabwo nzongera kuryamana nawe. Nta kibazo, nituryama mu buriri umubiri wawe reka ndabizi. Njye ndahita nimuka njye kuryama mu ntebe. Ntabwo twongera Ziriya ntebe kuryama zirimo mu cyumba ibinyenzi. kimwe. Zirimo ibinyenzi. Nta kibazo. Habamo Nibishaka n'imbeba. bizanjye. Aha sawa nabi, ariko nabonye rega ntabwo ari njyewe upfa kukwegera. Ntarebe iyo Ndabizi. njya Nawe uba kugura ufite ubushyuhe. fanta, Nawe uba ufite ibyo ubushyuhe bwinshi. turabireba Nawe uba ufite ningaruka. ubushyuhe bwinshi. Ibyo tubyihorere. Cyangwa reka nkwereke tubivuganaho icyiza. neza. Sibyo? Password ni 05, akira, uragenda wishyure kuri telefone. Password ni 05 za mobile money, niyo muri telefone kuyikuramo ni 05, sibyo? Byose ni kimwe. Ugende maze uze aho ubundi waguze buriya se, uzane n'ikiro cy'inyama. Nta kibazo. Rega iyi nda, umva mbwire, iyi nda, reba uburyo usigaye ufite utubere twiza, sister. Namaze mva. Ufite umuporo uryoshye pe. Ndakura ujye ungabanya ayo magambo, ujye umenya ko Reba niba ubu uburyo ryabaye. Reka mugeze hano imbere ihite ngaruka. Shefu, uragenda uhita ugaruka, sibyo? Ya. Mbega umukuru wa sister, mana yanjye! Sha, reka mubwize ukora none ntabwo bizashoboka, ahubwo uriya mugabo ikintu ngiye kumukorera, mana y'isi n'ijoro, ntabwo azamujya. Pfa kuba ari mushiki wanjye, dufite icyo dupfana. Icyo ngiye gukora, ngiye gushaka ibyangombwa by'ibihimbano ngurisha hano mu rugo, nindangiza ncikane mushiki wanjye, uko ndabizi nawe uburyo mbikora yaranezerewe. Noneho sasa aba afite umukuru n'ukubita cya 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 Pau, eba ewe data we, mbega yewe data we, mbega amazi, mbega amazi, mbega amazi, mbega amazi sister wanjye afite, mana we, ni ikibatsi. Ariko mana yanjye, iyo ndimo mupevera k'inyuma, mukubita, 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 imba numva nzanagagara, ahubwo nzata agatuza, ni ukuri kw'Imana. Mbega ibintu! Umva, reka mbe shaka utuntu mba nitoratoza hano, asanga utuntu twose tumeze neza, then hano aze tumwe ziriya nzoga, anywe fanta, ateke turiya tuntu twose, then nindangiza iri joro ntabwo ari buncike. Nituryama nabwo ndongera nsature, nongere sature, sature rimwe, sature kabiri, sature gatatu, ku buryo neza umugabo wazamuhurwa pe. Sinjyeho nkubeshye, reka mbe nuragura tuno tuntu. Aribeshya, ngazancika. Ncika gute se? Acika gute uko agomba kunyumva neza, akanyumva ku buryo azajya agera ahantu hose akavuga ati: "My brother, my brother, my brother, musaza wanjye niwe wa mbere." Naho turiya tugabo tugufi aba yarazanye utamenya ubwoko bwatwo, ngomba kumusatura kwa mwishu. Mbwira icyatumye code wakoresheje, password wakoresheje mu mutwe, abana banjye bashiremo urwango ku buryo n'iwanjye uza ukahinjira. None se Urumva? wowe Ukahinjira urugo rwanjye nkabona ushaka kurukaba. Wowe winjiye hano usanze aba bana bari kurwana, cyangwa usanze ndi kubunga bari hamwe? Ndi kukubaza ubusobanuro, ntabwo uri Ni kumva urukundo neza. rwinshi njyewe nabahaye. Wese urabona ufite urukundo Njyewe se? Kurusha se w'umwana. Ahubwo ndi n'umubyeyi mwiza. Man. Ngewe gukunda umwana nkakundana, umva. Man, bro. Umva nkubwire. Urambabaje. Urumva? Kandi ibi bigomba gukemuka. Umva nkubwire. Umva. Wowe. Nuko bari abagore badahari. Ehe. Ariko aho bari niba bujye hari hose. Aho bazira hose. Eh. Bigomba gukemuka, man. Kama mbaya mbaya. Gara il faut faire attention. Putain, Je suis mauvais comme un chat. Reka nkwihorere, Eh, man. tu connais, je suis mauvais, urumva? Toka! Ndi mubi. Toka se, toka kwa nini we? Umva, Vayo, muteke we, vayo. vuba. Crocodile 560. Toka. Espèce de Man. macaroni. Cyokora umwana mubi. Toka. Urugo rwanyu urarwica. Huh? Barimo barateka, bananiwe gucana imbabura. Byakunaniye? Okay, fata ka kabuji gasaturemo gutya, noneho mufate umwambi mucane, sibyo? Udukara biraza Noneho guhita usigara bijya, unahaha sibyo? mu rugo rwanjye kwe. Yes, mutize phone. Usigara unahaha mu rugo rwanjye. Hahaha. Kagenda None kugira. abana banjye bakakwita pa. None Ubu ngende iki kuri bo? uri icyo ntazi nyine Ibi bintu wese. bigomba gukemuka wa mugabo. Bushiri hewo. Bushiri. Icyo ntazi mugende, sibyo? Kandi mugirane neza. Okay, rero reka nze ninjire mu nzu, mve n'aha ngaha hato bitazanagira n'inuze. Ubu rero reba ni gahunda. Ko numva isereri nyishe we! Mwana we, si ubu koko ku muhanda ndagerayo? Ariko mama, ubu koko ibi bintu biri kuba, koko ibi bintu biri kuba si amateka? Ubu koko umugabo nawe wanjye naza agasanga ndyamana na musaza wanjye, ubu koko azabivugaho iki? Noneho na musaza wanjye ntabwo ajya atekereza ko tuvukana. Abikora nta kintu yitayeho, ntabwo azi ko ntwite. Ubu koko ntabwo bizangiraho ingaruka? Ariko Mana, ni ukumfasha pe, ni ukumfasha. Ariko numvise ndaza guhamagara mukuru wanjye nze kubimubwira, numva ukuntu ambwira ko. Reka nkomeze nihangane. Ibi bintu rwose ntabwo byavamo pe. Umugabo wanjye aje byazamera nabi, noneho n'abaturanyi babimenye, umuryango wacu yaba ari karande noneho yandagaye pe, yaba ari karande ipfuye ntabwo. Ariko mama, ni ukuri mpindurira ubuzima, ibintu ntabwo ari byiza. Ariko ndaje ndafata umwanzuro wo kugenda, nasubira mu rugo kwanjye, nahita nshaka ahandi hantu njya aho kugira ngo nkomeze kubana na musaza wanjye. Sinzi ko ibi bintu nabibasha pe. Ariko nareka nze ngende njye ku muhanda, nindamuka mvuye ku muhanda ndahita nshaka ngende rwose, ibi bintu ntabwo nakomeza kubibasha. Man. Neza neza urugo rwanjye urarwinjiriye neza neza. Rwinjiriye se? Urumva ibyo bintu ari ibintu by'abantu by'umugabo koko utekereje ufite mu mutwe? None se wowe ugira ngo bigende gute? Noneho usigaye unahaha iwanjye. Ntaze se mu rugo nyine? Ndahaha. Ngo ni mu rugo? Ubu ni njye Iwanjye uhaha. hahindutse iwawe gute? Ni njye uhaha nyine, yego bana. None se asigaye anancishaho n'amazi. Erega wa mugabo we, jya wihangana, kuko nimba inshingano zarakunaniye njyewe nkaba nzishoboye, jya wihangana rero. Ibintu bigomba gusubirwamo. Ariko noneho Imana, yihangana, bigomba gusubirwamo. Usigaye unatekera ku mbabura yanjye, kuri gaze yanjye. Ariko buriya abagabo icyo babereyeho kuba bakemura ibibazo mu gihe abandi bahuye nabyo. Ubwo wafate. Reba akana nk'aka karwaye bwaki, reba nk'aka ngaka, urumva ari iki atari ibintu bikomeye? Ihangane rwose abana, muri murye, sibyo? Ndarya nta Ubwo kibazo. Ibyo biryo naza nkabimena. Ushaka ko haba intambara ya gatandatu y'isi, wari wayibona se? Sha ntari birye bwa mbere n'ubwa nyuma. Hariya ngo ufite ibyangombwa by'ubutaka? Ndabifite nyine. Ubu se usanze byaragiye? Bijya hese? Baye. None se ubwo bariya abagore Bana, musigaye murya mukima. Muryoherwe. Papa wanyu. Sigaye munyima, sigaye murya mu kanyina. Ntabwo wari uri mu mubare. Yaje adutunguye. Waje udutunguye, ntabwo wari uri mu mubare. Ihangane. Abana bararwanaga bakagira bate, ndinda ubwo mbafata mbashyira ku murongo. Sha neza neza sha, uyu mugabo aranyinjiriye neza, anyinjiriye mu mugore no mu bana. Uri mubaya sana kabisa. Ninde wakaranze izi mboga? Ni njyewe, ni twese njyewe natetse ubugari. None se Uzi guteka pe, papa wanyu. Wowe waje utunguranye nk'umushyitsi, ntabwo wari uvuye hariya wasanga wari uri no kurya. Reka uriya tumufate n'umushyitsi. Umushyitsi. Mbaye mu rugo rwanjye mbaye umushyitsi. Aba bana rwose, umva, uretse mama wanyu naza, ba mama wanyu nibaza bigomba gusubirwamo n'umugabo niba ari Wasanga na n'uburozi. mama Ubu se ameze nka yaroze abagore banjye, aroga n'abana banjye, ibintu Ibaze, ntabwo aho umugabo ushaka abagore babiri. Ubundi pa, reka nkubaze, ubundi umugabo Imana abagore yaravuze ngo umugore ni umugore umwe, none wowe usigaye uzana babiri. Ubwo uzi impamvu Ubwo naje hano? uburenganzira bwanjye. Muzi impamvu naje hano? Ni ukubera yuko nyine uwari bube umugore wanjye yaramutwaye, niyo mpamvu naje kumusanga hano. Turagufata n'umushyitsi, ariko wowe turagufata Nyine nawe waje nyine tutaguteguye, wihangane. Sawa, mukomeze. Ubwo ibyo mwiriye bwa mbere n'ubwa nyuma, bwa mbere n'ubwa nyuma. Uyu nguyu. Ntuzana mwirukana tuzajyana. Umva, nimugoroba ndabatuma mujye kuzana amagi, sibyo? Nimugoroba turarya spéciale gusa, sibyo? Na nuza. Tuze no kujya gutembera. Papa wanyu uriya ngo ni ngirwa papa yanyu, muyireke. Ego. Aradusohokana. Aho bari kubabeshya ni iminsi mito. Oya. Mike. Uyu nguyu ni umwana mwiza kurusha. Wowe ugenda ukarara icyumweru utaje. Ukagaruka. Niwe mwana mwiza kumurusha. Sawa. Aranakurusha. Mwirire. Kanirire jewe. Mbo rero mukomeze murye, siko ntarye muri bino biryo nako ngirwa papa wanyu nikoremo hano, sibyo? Sha, ntabwo narya ibiryo. Ahaha. Ntabyo ubonye. Ntabyo mbonye, ntabyo. Kagasosi se kanze. Rwose biryoshye. Papa papa, ubugari Azi umuntu guteka neza. abutetse, yabutetse neza, imbogo wazikaranze, yazikaranze. Sha, ibyo bikore kano kanya, ariko ntabwo bizaguhira. Hari n'iminsi wagiye reka akajya Ntabwo atugaburira neza. bizaguhira. Inyama ni Ntabwo bizaguhira. Twebwe batugaburiraga neza. Nihanganye, nakwihanganye, ariko ndabona utangiye kurengera cyane. Hasi ubwo use. Si ibyo shara. Utangiye kurengera cyane. Biraryoshye. Uretse bara abagore. Davina, tuze. Bazambona, Gusaba papa bazambona, kujya bazambona. ku cyicungo. Ako ibaze, Papa ko ntahereza ibaze. icyicungo. Nzabajyanayo. Ako anyanyishije abana, anyanyishije. Mubanze nkarabe, mubanze murye kandi mwumve muhaze, ntimukicwe n'inzara mpari, sibyo? Naho yingirwa siko. Uvuze nakunyuzamo. Inkweto ukubite papa. Natwe turakurya. Ahangaha Twakwizirika. Reka mwitondere man, reka mwitondere, ariko ibi urabyigira iminsi mike. Kuki se ari iminsi mike? Ni iminsi yose. Oya, byihorere wa mwana we, ntabyo uzi iby'abantu bakuru. Ni iminsi Uracyari yose. umwana, uracyari Kandi umwana. ntabwo tuzaguhamagara. Ntabwo azava, ntabwo tuzabyemera. Natwe tuzamwizirika aho tugenda. Atujyane. Wenda hasi. Urahazi, banza urya gakeya, rimwe ryonyine twite twigenda, nanjye ndi kumva mu gifu mpaze. Ngenda na papa ni umwana mwiza. Reba ngo araza kutujyana tugurire amagi. Umunsi turarya amagi. Imirire hari aho papa mwiza. Nuko nihagaragaho kugira kariya kagabo katancisha amaso, ariko reka natake bino bintu basigaje. Kwemba yayendaga kunyica neza neza, yihagaragaho. Sha, uriya mugabo niyo mpamvu yafatishije urugo rwanjye kabisa. Mbega ibiryo! Sha, abana banjye yarabatsindiye, n'abagore banjye yarabatsindisha. Umuginga azi guhaha kabisa. Ndemeye neza, agiye kuntwara umuryango wanjye. Rero ntabwo bigomba kumvikana. Papa, urabiriye? Oya, nari ndi kumva uko bimeze.